nk'umupanafurikanisi wo mu Nyamerika numva nifuza ko naza niba nabishoboraga sinatumaze kuko ushobora gusaba kujya muri Amerika bakakwanya no perezida w'Afurika njya numva abantu bavuga ngo nanga Amerika ngira nabo bazabibona ibyo mvuga ko itabakunda na gatoya Amerika si inyanga pe demokrasi mu mbabarire ni ijambo ribi cyane imfashanyo y'uburozi niyo yishe Afurika Afurika ntakeneye ikeneye Afurika n'amafaranga ikeneye Afurika ifite byose ikeneye stability hari intambara iba nziza sibyo ntabwo mubyemera ndagusuje kandi ndagushimiye ukurikiye ukwezi TV abari mu Rwanda n'abari mu mahanga ariko by'umwihariko abakunda ibiganiro dukunze kugira na Dr. Rusa bagira icyo byibanda kugwaranya yuko umugabane wa Afurika ibihugu bya Afurika byatera imbere kandi bikagira ukwishyira ukizana muri iyi minsi hari abategetsi benshi bo mu Burusiya n'abo muri Amerika impande zombi bona bamwe aho bamwe bavuye abandi bahita bahajya mu gihugu cya Uganda mu minsi zari hari minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Burusiya havuye ubu ngubu hari hamaze iminsi hari uhagarariye Leta Zunze za Amerika mu muryango w'abibumbye UN mu byo yavugiye I Kampala mu kiganiro n'abanyamakuru yavuze yuko ibihugu bya Afurika bigomba kugura gusa mu Burusiya ibicuruzwa birimo ingano n'ibindi binyampeke pati kandi mugira ibindi bintu byinshi mugurira Burusiya muzafatirwa ibihano aya navuze yuko ibihugu bya Afurika bikwiye kumenya ko inzara bifite byahitewe no Burusiya ku bushake n'ubugome bw'Abarusiya kuko ngo mu bihano Burusiya bwafatiwe hatarimo ibigendanye n'ubuhinzi bati Abarusiya ubwabo nibo bahisemo kubima ibiribwa kwanga yuko ibiribwa biva muri Ukraine no mu Burusiya kugira ngo isi ibihugu byanyu bya Afurika byicwe n'inzara ayo magambo yavuga iki docteur bon ayo magambo kuri jewe numva ashimishije ibyo ahubwo iyo bashyiramo imbaraga abanyamerika n'abanyaburayi bakavuga ibintu byinshi nibyo bakabwira abanyafrika igishimije nuko biratuma abanyafrika bagomba kumenya kubasuzugurwa kugira ngo umuntu agutekerereze aguhitiremo ukubaho aguhitiremo uwo mukundana na gasuzuguro mu by'ukuri nko kwerekawe ko nta bwenge ugira ngomba kubana kwereka huca ubu noneho murumva neza neza noneho murumva icyo tuhora tubabwira cya colonization cyo kutagira independence cyo gusuzugurwa cyo kuba umutungo w'abandi abanyafrika bumve yuko noneho ni umutungo wa Afrika wa Amerika ni umutungo wa gusida ntibashaka yuko hari undi muntu ubagiraho ijambo ndibaza yuko ibyo bintu Amerika abanyafrika bari kwiye gukuramwo isomo nkomeje ibi bintu biriko biraba uyu munsi muri bwo nabwiye kuva kera ko hazabaho inshangema hazabaho inshangema tournée historique itazibagirana rero yari opportunité historique na mahirwe ya histoire afrique kwe guprofita ikava mu bukoloni ikafata ikamenya ko yihagije Afrika ikamenya ko n'izo nkunga bayiha atari ukubiye kubera itishoboye ni ukugira ngo bayigumane gusa ziriya nkunga bamenye ko nta kintu zimaze nta kintu nicyo gituma bavuga bati reka tubafatire ibihano iyo umuntu aguha inkunga agutegeka uko ashaka barabakanga bati rero bati tuzabafatira ibihano iyo ibyo bantu bavuga zimwe ni ukubera iki ni ibihe bavuga Afurika ntakeneye ikeneye Afurika n'amafaranga ikeneye Afurika ifite byose ikeneye stability nuko ibyo bintu bisaba ibintu biri kuba muri Afurika ni ibintu historique bisaba gusubira inyuma kenshi kugira ngo wumvishe abanyafurika ibintu bagenda birengagiza igihe babeshya ngo bahe independence les années 60 abanyafurika igihe cya colonization nta ngabo bagiraga kubera ingabo zarwaniraga ibihugu igihe cy'amaro yayome
abakoronizatori bazikuyeho bakuyeho za rwayomi bakuraho ingabo igihugu kiyoborwa n'abakoroni bagiye kuba independence ya independence itari decolonization nimvuge independence ni nk'iriya muvuga ntabwo ari independence nya independence iyo ndiko ndavuga uyu munsi ni nk'iriya nyine ikintu cya mbere bahaye abanyafurika bumvise ko afurika ikeneye n'imbunda noneho abitwa ngo barategeka bavuga ngo baragiye naho batagiye haguma abigisha abanyafurika abaforume ibisirikare byo muri afurika mu by'ukuri urebye situasiyo y'icyo gihe uretse ko n'uyu munsi ariko bimeze ntabwo afurika icyo yari ikeneye ari imbunda sinzi ko mubyumva barazana babaha imbunda bazana ngo demokarasi demokarasi ni ukuvuga iki amashyaka menshi bakiriye amakonfuri abantu wahaye imbunda ubahaye ibintu bituma batumvikana kurasana n'aka kanya nuko intambara zabaye karande muri afurika n'uyu munsi nivuga intambara zo muri afurika ntabwo intambara zose ari mbi jovebye izo muri afurika nizo mbi kuko nitwe tumarana hagati yacu hari intambara iba nziza sibyo ntabwo mubyemera nk'iyihe ntiyakuyeho abanazi hari intambara iba nziza ubwo urajya mu mujyi wa mufaransa wavuze ngo si tu veux la paix prépare la guerre yes hari intambara iba nziza hari intambara yo kwikuraho hari intambara iba nziza namwe murayibona hari intambara for example nk'iya mari uyu munsi ni nziza kwirukana minisima kwirukana barikani kwirukana bariya bafaransa izo ni nziza ariko no intambara tumarana hagati yacu izo ntambara ni mbi nta naho zatugeza nizo baje dushatseho rero nimvuga demokarasi mumbabarire ni ijambo ribi cyane hari amagambo mabi afite ari nk'icyo bita kutwa double tranche hari ijambo bita demokarasi hari n'ijambo bita jenoside ni amajambo mabi cyane ndagusobanurira Sarkozy ashaka gusenya Libye muri disikuru yavuze ofisiyeri yaravuze ngo ngiye kubaka demokarasi muri Libya uyu munsi Libya ni demokarasi ya Sarkozy ihari umuribiye wibuka iryo jambo ashobora kudasinzira nicyo tubona abaribiye babaye ba mbere kujya mu Burusiya gufasha Putin umunyafurika wese wabona Libya uko imeze uyu munsi akibuka n'iyo disikuru ya Sarkozy mwishatse mwayibona n'ubu iri kintu cyavuzwe ntikigenda kuri video birahari ngo ngiye kubaka demokarasi muri Libya hanyuma igituma navuze jenoside bayikoresha aho bashaka jenoside iraba abantu bagapfa abo bantu kubera bumva ko bagomba gupfa ntiyitwe jenoside hagapfa abantu bishwe nabo bishwe n'uko bashaka ko bapfa iyo jenoside ntinavugwe ntabwo ingero nyinshi nko muri namibi habaye jenoside ntibayivuga muri arumani abatirike bishe abarumeniye muri tirike habaye bakoze jenoside y'abarumeniye muri 1918 iyo jenoside ntivugwa sinjye murabyibuka iyo bafitanye ibibazo niho bashaka kuyizamura Sarkozy yigeze plutôt ni Macron wota do Macron bigeze kugena ikibazo na tirike kubera Chypre ubugereki Macron ashaka gucyurira tiki ati bibagiwe jenoside bakorewe abarumeni iyo jenoside ntibayivuga kandi yari mbi pe Macron ahitara plutôt uriya perezida wa tiriki arakaye cyane aramubwira ati wowe ati bibagiwe abatutsi mwishe mu Rwanda bihereraho byabaye ikintu kimeze nk'igikoresho iyo demokarasi bayivugaho bashaka
demokarasi bayikoresha uko bashaka igihugu kishe demokarasi cyanye isuverenite ndetse niba Amerika ivuga iti Uburusiya bwakoze amakosa bwamvahisa Ukraine kandi ari igihugu suveren ari igihugu kiri autonome uyu munsi byo ariko akora muri Taiwan ni ibiki Chine si autonome Chine si suveren barazi neza ko Taiwan ari province ya Chine none se ubwo ntibaviyoye igihugu kiri suveren donc ibiriya ni ibintu Afrika ikwiye kumenya ko naziya tirimi bakoresha ni ibintu byose bijyana mu nyungu zabo gusa ariko Afrika ikwiye kumenya ikagira autonomy yayo ikamenya ko Afrika ari Afrika ikibeshaho nta kibuze ngo yibesheho ariko ikava kuri bariya bagusinatora ubu noneho njya numva abantu bavuga ngo nanga Amerika ngira nabo bazabibona ibyo mvuga ko itabakunda na gatoya Amerika si inyanga pe muri kiganiro uyu Linda Thomas Greenfield uhagarariye Amerika muri UN mu byo yavugiye I Kampala byo kuvuga ati ibihano twafatiye Uburusiya mu birebe ibyo twavuze ko tugomba gucana umubano n'Uburusiya namwe mu bigenze uko nguko mutazagira ikintu mugura cyangwa se imibanire mugirana n'Uburusiya twarabyanze ibihugu byinshi bya Afurika nubwo hari ibyagiye byifata ariko muri rusange bigaragaza ko mu by'ukuri byanze kwivanga mu bihugu byo mu burengerazuba bw'isi ku bijyanye n'ibihano bivuga ko bwafatiye Uburusiya ariko bakomeza kuvuga bati namwe tuzabafatira ibihano ntabwo ubona ko Afurika ishobora kuzagira ubwoba yuko izafatirwa ibihano ikashobora kubona yo kugira ubwoba bwo gukomeza kubana n'Uburusiya aho bigeze sinzi ko mubibona hari ibintu byinshi bimaze guhinduka muri Afurika numva nishimye panafurikanizi imaze kugira resulta zigaragara Afurika ntabwo bizagira ibyo jenoside yafata ntacyo byatwara Afurika none se sinzi mu kiganiro twarimo ejo yabaye ikibazo nk'icyo mu by'ukuri murabona namwe muri ahanga mukeneye Amerika ukeneye Burayi damavi ekonomike si ubwa mbere mvuga ibyo nigeze kuvuga muri expose muri Belgique hagize ikintu uyu munsi iyi tariki abanyamerika bose bapfuye bagashira n'abanyaburayi bagapfa bagashira njye ntabyo namenya ko ntacyo nkeneye cyo muri Amerika niba ndyama mu mashuka y'umushinwa niyo rusa kuvurira y'umushinwa nywera kafe mu itasi y'umushinwa ngenda ku kazi mu modoka y'umujapone mfite kompiyuta y'umushinwa icy'umunyamerika nkeneye ni igiki icy'umunyamerika nkeneye ni igiki mu by'ukuri senateri Menendez wo muri sena y'amerika aherutse kuvuga ati u Rwanda niba rutari kwiyobyutse abagina muhagarika inkunga zose mu Rwanda ubwo niko bavuga no ku kindi gihugu bashaka ko bimpoze ibyo bashaka ikintu cy'inkunga mu byo uvuze ibikomoka mu nganda cyangwa se ibyakozwe n'inganda z'abashinwa n'abayapani gutyo ariko bo bavuga inkunga z'amafaranga ndetse n'inkunga zo zihabwa mu sekiteri z'ubuzima uburezi bakavuga bati turabihagarika ikibazo dufite ni iki ikibazo dufite ni twebwe izo nkunga ayo mafaranga abanyamerika batayatanze u Rwanda rwabaho iri sufiko bafungira imipaka ibihugu duturanye nta kintu twabura muri Congo nta kintu twabura mu Uganda nta kintu twabura mu Rwanda iwacu iyo Amerika ihagaritse izo nkunga u Rwanda rwabaho ariko rwabaho muri panafricanism icyo nicyo abanyafurika bakwiye kumenya nawe mbwira twakenera iki cyo muri Amerika dufite igihugu cyacu tukagira igihugu cya Congo tukagira igihugu cy'Ugani tukagira urundi tukagira Tanzania icyo twakenera ni igiki ikibazo dufite si Amerika ikibazo dufite ni twebwe hagati yacu
Ukimara kuvuga ibyo ngibyo Blinken, Anthony Blinken, umunyamabanga wa leta muri Amerika yatangiye uruzinduko rwe muri Afurika. Intego y'uruzinduko rwe iri bien defini, irasobanutse neza. Agomba kurusha yari muri Afurika y'epfo, igihugu cyagaragaje ko rwose kidakozwa, igihugu gikomeye kirimo ibikomeye muri Afurika kidakozwa ibyo guca umubano n'Uburusiya. Afurika y'epfo yarabyanze. Ariko noneho bagomba kuva muri Afurika y'epfo akaca Kinshasa akomereza n'i Kigali. Bavuga ko uruzinduko rwe rugamije guhangana n'ibikorwa by'Uburusiya byo kongera ijambo bufite kuri uyu mugabane. Nimugena n'uruzinduko rubaye Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Uburusiya yarakoze na uruzinduko muri Afurika. Kuza Amerika ivuga ngo tuje kugabanya cyangwa se guca burundu ijambo Uburusiya bufite muri Afurika, kandi natwe dushaka kongera ijambo dufite ku mugabane wa Afurika. Bivuze iki ku Banyafurika? Ibyo biramenyesha Abanyafurika ko bari kubarayirwanira. Ubundi ntabyo bazi. Iyo bakigufite, bari abantu bakigufite bonyine, Abanyogusilantu bakigufite bonyine, Abanyamerika n'Abanyaburayi, bakwereka ko batariho utabaho. Ubundi ni igihe cyiza kuri Afurika. Kumva bayirwanira yumva agaciro ifite. Icyo gihe rero niyo niho yari kwihagararaho. Kuvuga ngo baraza ngo barashaka guca ijambo influence Uburusiya bufite muri Afurika. Abanyafurika bagiye kubarigera bati nimuze mudutabare. Uburusiya buri ko buratubwira ibi n'ibi. Ko tutigeze tujya kurega se kuba dukoronije. Imyaka tumaranye na Oxida ni myinshi cyane. Icyo Afurika yagezeho ni igiki mu by'ukuri? Ni icyo Afurika yari kwikureba. Ikintu Afurika yagezeho uretse intambara, uretse ubukene, uretse inzara, uretse ibyorezo, ibindi ni ibiki twagezeho? Kandi Oxida ubu ngubu iravuga ngo barashaka nka sariko zahageze muri Afurika, aho yaciye hose murabyibuka, nta nubwo yakiriwe neza. Ngo barashaka guhindura imibanire babyibutse kubera babona Afurika igiye kubacika. Kandi ibyo bavuga murabizi ko buri gihe nta kintu cy'ukuri bavuga. Nta kintu cy'ukuri na kimwe bavuga, twagendeye ku binyoma kuva badufata. Nta kintu na kimwe cy'ukuri bigeze batubwira. Byaba izo independence, yaba droit de l'homme, byaba imfashanyo ekonomike, ikintu twagezeho ni igiki? Bafite byose bya image, byo kuvuga amakoperasiyo ngo ni ekonomike, hanyuma barangiza ibihugu biri sous-developpe, Amerika ni iza ku murongo wa nyuma ku isi hose. Kandi kuva kera hari icyo bita ngo aid et cooperation ekonomike. Ibihugu byose byo muri Afurika harimo za pinuti. Ibihugu byose byo muri Afurika harimo inisetu OMS iri hariya. Uravuga imfashanyo zo kwa muganga, kwiga, na kimwe na sisiteme d'edikasiyo muri Afurika nitwe turi abanyuma. Hose indwara nitwe tugira nyinshi, ni uko gusa bagize ibyago bagasanga Abanyafurika barezisita cyane. Ubwo niriya Covid yagomba kumara Abanyafurika, bibagirwa ko Covid ibihugu birwara malariya cyane itabigiramo imbaraga, kubera imiti ya malariya myinshi irwanya Covid, nuko Afurika igenda ikizwa n'Imana gusa. Ubu rero yagize Imana, Afurika aribonye okazio yo gukora ikintu kimeze nka revolution, ikasubira ikitekerezaho, hakaba renaissance, ikamenya ikagira umubano. Ntibabategeke ngo bana n'uyu, ntibenda gutangaza. Bazajya no mu bihugu bituranye bakabwira ati ntukundane n'uyu nguyu. Ni uko bimeze, babijyamo nabyo nyine. Nk'uko icyo wari uvuze, ibiro bya perezida bya sekretari ya Anthony Blinken bivuga ko mu byo bazibandaho mu Rwanda harimo guhoshana n'amakimbirane n'ubugizi bwa nabi buri mu burasirazuba bwa Congo. Iyi ngingo iri mu itangazo ryasohowe n'ibiro bya Anthony Blinken
harabatangiye kuri Instagram kuvuga ngo baje guteranya u Rwanda na Congo, kuvuga ko bagiye gusaba u Rwanda guhosha amakimere n'ubugizi bwa nabi buri mu burasirazuba bwa Congo, babisaba u Rwanda kuvuga bati Amerika ije kwatsumurira hagati y'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'abaturanyi cya Congo. None se n'ubyumva nyine ibyo ni ibintu murambabwira tunasubiramo. Iyo abantu basaba ari babiri imwe nakubwira ntibakundana na rimwe, ubaha ari akora uko ashoboye akabateranya akabaryanisha, kuko iyo banganye niho umwe agenda akamubwira ati nibi kugira ngo abari baha byinshi. Ni ukuvuga ko u Rwanda na Congo bonyine badashobora gukemura ikibazo kiri hagati yabo, n'abavandimwe n'abaturanyi ntabwo bakeneye undi muntu w'ubundi mu by'ukuri, bo bakumvikana bonyine. Ariko na mbere ni u Rwanda na Congo nibiba hagiyemo undi muntu izo ibibazo ntibizavaho, kandi ni n'agasuzuguro kumva yuko abantu bose n'abantu bakuru bose n'abantu bize bose n'abantu bazi ubwenge simbona ukuntu bagomba gukenera uriya munyamerika abarushije. Ibyo hari ibintu bita impuissance acquise, impuissance kumva ubushobozi wowe waremewe baguhaye mutwe muri serivo yawe ukumva ko ntacyo ushoboye, n'umukene acquise n'umukene ukumva mutwe ko ntacyo ushoboye. Ni ibintu bagushyiramo buke buke bikagenda bikajya byarantangaje ubundi biramodifiye n'amajene yacu bikajyamo n'umuwaje n'amajenerasiyo. Impuissance acquise niyo Afurika irimo. Donc turi mu kutishora twashyizwemo. Nk'ubu koko ntabwo byagutangaza usanze no muri twebwe n'umuyobozi ba Congo n'umuyobozi w'u Rwanda bumva yuko hagomba kuza undi muntu, hagomba kuza umuzungu gukemura ikibazo kiri hagati yacu, byaba biteye agahinda. Uwo muntu ahubwo bari bakwiye no kumubuza kuza. Ubundi Abanyafurika iyo tuba Abanyafurika bazi Afurika yabo nk'uriya muntu bamubwira ntazi, kubera histoire tuzi ya marasiyo ya Amerika n'ibindi bihugu ni histoire d'amour qui se termine par un coup de hache. Ibyo experience murayifite. Muribuka Mobutu agiye muri Amerika yararaga muri maison blanche y'umugore bakabaza bouche père batese ko abandi baperezida bajya mu mahoteli, ati oya ati Mobutu ni ami de la famille. Urabyumva mwabonye ko yarangiye ni Paris rwose ngo yageraga muri Champs-Élysées uhuye na Bukasa. Na Bukasa yarasangiraga Salle de Bain na Giscard d'Estaing agiye Paris. Yaraga urabona iburayi ntabwo ugira ama Salle de Bain menshi, ntabwo ari no muri Afurika ugira inzu y'ibyumba. Basangiraga Salle de Bain. Aje muri Centrafrique yaraga mu nzu ya Bukasa privé, ntajyaga muri hoteli. Ariko mwabonye ko yarangiye. Donc c'est une histoire d'amour qui se termine par un coup de bayonette ou un coup de hache. Ntabwo ruba kubeshya ngo murakunda n'abari abantu. Nk'ubu Abanyafurika ari abantu wajya ujya kuza ari bo baguhaye uruhusa banagutumiye bakanakwangira kuza. Kuko ushobora gusaba kujya muri Amerika bakakwangira perezida wa Afurika. Ntuzi mugabe bari baramuje kugera muri Amerika. Arwaye ajya kwivuza muri Singapore, ariko icyagutangaza aba les médecins américains b'abahanga niba bagiye kumuvura. Na Afurika rero ntabwo umuntu yajya yizana uko ashaka. None nk'ubu wigeze kuvuga ko mu bintu baba bitwaje harimo demokarasi. Itangazo rya Antony Blinken rivuga ko no mu bibazo bazaganiraho n'u Rwanda harimo ibijyanye n'uburenganzira bwa muntu ndetse no kuba u Rwanda rufunga cyangwa se rukahohotera batavuga rumwe n'ubutegetsi, hanyuma bakongeraho n'icya Rusesabagina. Icyo nicyo gihuye na cya kindi watubwiye uti bashaka kwempoza demokarasi. Nibyo nyine niko kuvuga uti Abanyarwanda ntibashobotse, nta bwenge bafite, ntacyo bashoboye kwigereraho. Ati reka tubafashe noneho natwe tukabakira tunishimye
wasanga bakaba sasira tapi rouge ubundi iyo atari situation turimo iyo Afrika yari iyo twari panafricaniste iyo twari twebwe tushuwe kwishyira hamwe n'ibindi bihugu byacu byo muri Afrika uwo muntu bashaka ntibanamwakire njye personnellement numva ntifuza ko naza nk'umupanafricaniste wo mu Nyamerika numva ntifuza ko naza niba nabishoboraga sinatumaze yego ntacyo aje kumarira nk'umupanafricaniste ubundi se izi nzinduko z'abanyamerika zisukiranya ku mugabane wa Afurika hari uruhare Afurika igira kugira ngo zibe ziba irarugira itarufite ntabwo bazi irarugira kubera barasaba inkunga c'est ça le problème ikibazo dufite ni icyo ngicyo barasaba inkunga mu gihe ibihugu bya Afurika byavuga biti bigakora nk'inama biti twiyemeze tubona dutegekwa n'abanyamerika tugiye kureka inkunga zabo byababaza Amerika cyane iriya nkunga nta kamaro ifite Afurika ifite akamaro Amerika ifite akamaro Oxida ariko se ubona ko bari abantu baza kubera kubakunda bari abazungu n'uyu munsi umunyafurika baracyamufata nk'umucakara baracyamufata nk'umucakara ntabwo baradufata nk'aho tungana ibyo ngibyo bamaze kubivuga kenshi nuko mwibagirwa nari gani igihe batora gashine ngo ijye muri conseil de securite amajwi menshi yakuye muri Afurika rigani navuze ngo shine yatuwe n'inguge simbona inguge zigasomeza zigakomeza kujya gusaba inkunga yego bakaziha inkunga bariya bantu sinzi ikintu tubashakaho hari igihe bacikwa bakavuga makuru n'umuperezida w'umufaransa ufite ubwenge butari bwinshi ni umukozi wa Amerika ariko yavuze ijambo ejo bundi rirantangaza n'ubwa mbere numva umuzungu uvuga gutyo yavuze ngo colonisation c'est un crime contre l'humanité n'ubwa mbere bivugwa kandi twabivuze kuva kera ntibatwumve colonisation c'est un crime contre l'humanité uno noneho yarabiyemeye none ko ahandi habaye ibyaha byibasiye inyoko muntu hari ibihano ibyo bihugu bivuga ko bifatira ibyo nubwo ugasanga bavuze bati arasano watara muri Cote d'Ivoire yakoze ibyaha byibasiye inyoko muntu akumva gufatirwa ibihano ibi n'ibi kuki colonisation ifite abayikoze niba perezida Macron yemera yuko colonisation ari icyaha kibasiye inyoko muntu kuki ntacyo bakora ngo bavuge ngo turahana ibihugu byakoronije kuki se ibyo bihugu bikomeza kugaragaza influence mu bihugu byakoronije no kubitegeka uko bigomba kubaho cyane cyane uhereye ku Bufaransa si byo nabwiye se nyine bya Afurika ikwiye kwisubiramo Afurika ni hindure yumve panafricanisme cyane iyo colonisation ni crime contre l'humanité nabyo ntibabyemeraga kuko harimo abakubwira ngo colonisation ngo ni civilisation abanyafurika babona nitwe tutari civilize abanyafurika bavuga ngo ni sovage nitwe tumarana nta na rimwe abanyafurika baricana nk'uko abazungu bicanye nta na rimwe uzabona intambara abanyafurika hapfa abantu miliyoni 78 nk'uko abazungu bicanye mu ntambara ya kabiri n'uyu munsi ibyo bari kubarakora birakwereka ko Afurika ntabwo turi inyuma yabo ariko abanyafurika ntabyo babona ahubwo ngira ngo bazajya bavuga ko no muri Ukraine twe twishe abantu abanyafurika bane abanyogusidanto baza ngo baje kuri libera Afurika kudufasha kwica bene wacu kandi ahubwo abanyafurika nibo baribeye nibo bafashe n'umufaransa kurwanya Hitler hari ibintu byinshi mukwiye kureba mu kinyejana cya 19 muri ekonomi haba ikintu bise delocalisation bajyana inganda muri Azi nuko habaye le drago le nouveau pays industrialisé muri Azi nuko le quatre drago asiatique zavutse nuko le bebe tigre zavutse nuko le jaguari zavutse muri Amerika du Sud bafata inganda barazimura ngo bashaka ahantu mendevuri idahenda
ibyo bihugu bazijyanyemo byahise bizamuka nuko Credit yazamutse ninge n'undi ko ndaguha nuko za Singapore zazamutse nuko za Hong Kong zazamutse nuko na Taiwan yazamutse muri Afrika medivya irahindutse cyane ariko twebwe muri Afrika icyo bazanye iyo niki ni le base militaire sinzi ko byo le base militaire zibazanye muri Afrika kandi Afrika si iri menace kuri sécurité gusumba ibyo bigo bindi kubwiye gusumba Proche-Orient gusumba Amérique du Sud ariko aho kuderukariza inganda bazizana muri Afrika Proche-Orient bazijyana muri Amérique du Sud ngo harimo indi buri hendutse mede umunyafrika akorera menshi gusumba umukoreye umunyafrika akorera menshi gusumba umuhungu konge umunyafrika akorera menshi gusumba umutayiwani twebwe bazana base militaire afrika ikitabona ni iki bazana inganda kandi bakeneye matsiri premier yacu bazana inganda kandi bakeneye ko tudafunguka mu mutwe bazana inganda bituma badaduha inkunga kandi inkunga ariyo ibafasha kutwonona mu mutwe iyo nkunga yaba ari idufasha ituma tutagera aho tugera hari umuzambiyene yanditse igitabo sinzi umuntu nayitije yise aide fatale urabyumva icyo ivuga imfashanyo y'uburozi niyo yishe Afrika izi nkunga muri ko muri murishimira ni uburozi bariko baraduha dusoza ikiganiro kuri iyi ngingo hari umuntu wakibaza ati kuko nabonye amakomentari y'abantu benshi nko ku kibazo cya Rusesa bagina ntavuga ati u Rwanda rukwiye kwereka wenda Amerika yuko rutazarekura Rusesa bagina n'ibindi bavuga batari ko buri u Rwanda ruzatinyuka guhakana igihugu nka Amerika ku byo kiri kuvuga bagaragaza ko impamvu u Rwanda rugomba kubikora ruko Amerika ari igihugu gikomeye aho kandi kumva ko ni ba patro bagomba kuvuga hanyuma bihugu bya Afrika bikumva ko kari hose hirya no muri Afrika ni ikintu cyoroshye kurangira iyo abanyarwanda n'abanyafrika bose bamenya ko ibyo byose biri kubira ivyo wabo ntabwo ivyo wacu ibyo byose ivyo wabo abo nabo bafunga bose byavuye iwabo ntabwo umunyarwanda ari ukeneye gufunga undi munyarwanda ariko byose byavuye iwabo nabo basakuza bose bari hanze bari iwabo n'abaduteranya si twebwe si hagati yacu ntabwo twebwe twananirwa kumvikana ngo twumvikane hagati yacu nk'abavandimwe birangire ntabwo byatunanira iyo ba tutari dufite abo hanze bari inyuma yacu iyo dufite izo nkunga iyo dufite abantu bakubwira ati wowe gira gutya ndaguha iki n'iki iyo mitwe yitwaje intwaro yose ifite abayibunda byose Afurika nibyo yari kwikumenya ikintu twasaba ikintu wasaba abanyafurika ni ukumenya yuko bagomba batakumva ibyo hanze bagakundana nk'abavandimwe none se nindi keneye yuko mwene nindi keneye ko umuvandimwe we amara imyaka 30 muri prison uwo muntu wagiye rimwe na rimwe wakoze ibyo kenshi nawe ntababikuye muri we yabikuye ahandi yagombye kumenya yuko nta cyiza na kimwe kizava hanze kiguteranye n'uwo muvandimwe nta na rimwe nta uzagera n'umusinumwe kuko naho bakuzana nawe bakakuzana akakubwira kugufasha ati turagushyize ahangaha ni igihe gito ni generasiyo ni imyaka 30 baragukuraho bashyireho undi kwa kundi ibyo ni ibintu dukwiye kuvamo nababwiye ko amarurasiyo yawe gusida ni amarurasiyo nuko petetire nananiwe kukivuga mu kinyarwanda Cette histoire d'amour qui se termine par un coup de feu. So ni nk'urukundo rw'uburyarya ruba ruzarangizwa na bayonet. Yego, no kukwica cyangwa se kugukura. Cyangwa igiyotine. Niko bimeze. So reka nshimire Dr. Rusa bagirisha kuri ingingo dufashije kumva ndetse
Nshimire n'abakurikiye ikiganiro. Mwese mbifurize kugira ibihe byiza, mbifurize kunagerwa na gahunda zose murimo, naho utahabaye.